Isura ya buri kantu bayiremye kuwa gatatu. Niyo Nabwo bwiremwa n'uwitwa Niyo Yakobo. mpamvu yavuze ngo uruganda rurimo umwanda. Nyine uretse gato nkubwire, urabona nka buri kantu isura ye yaremwe ku munsi wa gatatu, ntabwo yaremwe n'Imana. Kandi no mu kumurema kuko Yakobo yaremwe anamwigira. Nta Uretse muntu gato. utaremwe n'Imana. Akoze uretse gato ntukajya uvuga buri kantu ntabwo yaremwe n'Imana, yaremwe na Yakobo. Urumva noneho ko Yakobo yarimo aranabyiga yifashisha boîte mathématicale. Buriya ni uzacunge neza, nk'ahangaha hari ahantu yagiye akoze keri, ahangaha ku ijigo aragenda akoresha, aragenda isura ya buri kantu bayiremye ku wa gatatu. Niyo Nabwo bwiremwa n'uwitwa Niyo Yakobo. mpamvu yavuze ngo uruganda rurimo umwanda. Nyine uretse gato nkubwire, urabona nka buri kantu isura ye yaremwe ku munsi wa gatatu, ntabwo yaremwe n'Imana. Kandi no mu kumurema kuko Yakobo yarimo anamwigira. Nta Uretse muntu gato. utaremwe n'Imana. Akoze uretse gato ntukajya uvuga buri kantu ntabwo yaremwe n'Imana, yaremwe na Yakobo. Urumva noneho ko Yakobo yarimo aranabyiga yifashisha boîte mathématicale. Buriya ni uzacunge neza, nk'ahangaha hari ahantu yagiye akoze keri, ahangaha ku ijigo aragenda akoresha, aragenda.